Mbega urusaku we, rurabangamye cyane pe! Reka ndebe ahantu ruri guturuka. Dukore, dukore. Cyaze kabisa. Pula, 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 pula! Bro, ko muri gusakuriza abaturanyi, byagenze bite se? Ese man bro, hari ibirenze se man? Turi kwizihiza umwaka mushya. Eh, kwizihiza umwaka mushya se bivuze gusakuriza abantu kweri? Ese man we, undi mwaka we niba warakubihanye, uragira tubigenze dute? Oya, ntabwo ari byo pe, ntabwo ari byo. Ese uzi ko urusaku rurengeje urugero ruba rubangamiye abantu kandi bihanwa n'amategeko? Eh umusa, niba ari uko nk'uko bimeze kabisa, reka tugabanyeho kidogo kabisa. Sorry sana. Gabanya rwose, muhe abantu amahoro, mwenjoyinge mudasakuriza abandi. Sawa, nariye, mutubabare, ntabwo tuzabyongera. Siko dukorera muri mood man. Siko turi kubangamira abaturanyi se? Mureke twishimire gusoza umwaka, ariko nanone tutabangamira abo duturanye cyangwa abatuye hafi y'aha ngaha. Duciringe gakeya, akavorime kari hasi, nibyo bya fresh. Cyakoze bro, ibi bintu uvuze ni sawa. Reka mureke twitemo tudasakuriza abantu.